birabambona igihugu ko kimeze umwije muri mu gihugu so numvaga ntacho nazayiririmba kubera nabonaga numva ngiye nagize hano mu 1994 kwezi kwa munani numva igihugu cyari kije kandi sinari muto nari icyo gihe 1994 ngiye nandikiye ndirimbo nari mfite imyaka 20 hafi numva rero nari ndashobora kubona ko igihugu kimeze so maze kuyandika muko aramaze kuyima sinasobanukiwe ko ari umuhanuzi ahubwo nahise numva ko ntayiririmba bavuze naba ngiye gushinga kuba ngiye kuri mwe ngo abo ku mpera z'isi bose bazaza barebe ibyo Imana ikora bahamye ngo u Rwanda rufite Imana ngo mvagire ngo nabashinga kuba nahise mfata ikaye nayanditsemo ndayihisha ndayibika ndetse igihe kimwe sinavuga n'umuntu wakoze ubukwe kwa ntunshi baramuzi hari umuntu wakoze ubukwe mfata yandirimo mpindura amagambo ndabaye indirimo n'undi ntanu nzayiririmba reka ngiriye ubukwe ariko nyihindiye mfite mbuza amahoro ntazi impamvu nyisubiza amagambo yayo noneho eh narimbye mu bukwe narimbye ariko bazi kuri mbarumva mbuza amahoro ntazi impamvu numva mbuza amahoro mfite nyisubiza amagambo yayo ndangije rimwe turi muri icyo gihe yari Antoine Taisire ari muri AAA yakora n'undi muryango wo mu Bwongereza n'abandi bantu baturutse ahantu batandukanye mu bihugu bitandukanye bagira gahunda y'isaramitima batumiza abarimbyi batandukanye mu gihugu mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndavuga ngo baratugaragaza batubwira ngo umuririmbyi ashobora kuba impamvu yo gupfa cyangwa gukira k'umuntu impano y'uburirimbyi ishobora gukiza amarangamutima abanyarwanda barakomeretse barababaye abarimbyi rero mushobora kugira uruhare mu isaramitima twamaze iminsi turi hamwe muri retreat tuganira dusenga noneho barangije bavuga ngo turashaka muri iyi minsi turi hano mwandike indirimbo cyangwa se ushobora kuba uyifite indirimbo yo gusengera igihugu indirimbo yo guhumuriza abanyarwanda indirimbo ijyanye n'abanyarwanda yongeraho ikintu ngo ushobora no kuba ufite indirimbo y'ubuhanuzi iyandi murenda yibagiwe bavuze gutyo mtanumva umuntu arayobora gahunda avuze gutyo mtanumva nsa nk'ukozwe ku maso nibuka yandirimbo rakuzi ko yandirimbo ishobora kuba y'ubuhanuzi ntangira gutekereza kuri ya magambo bakaba baravuga ngo mugende mwese muzane izo ndirimbo mwanditse cyangwa usanganywe muze turaza kubaha umwanya buri muntu aririmba afata umwanya aririmba indirimbo ye abantu baraza bararirimba ngezweho nawe mfata umwanya mfata gitari ndaririmba maze kuririmba mpitamura wagira ngo hari ikintu gihindutse muri salo twari turi kuko abanyamahanga barabasimuriraga n'abanyarwanda bakayumva nyine ubona wagira ngo hari ikintu kibaye muri salo ku buryo nashoje kuririmba abantu benshi baza kungana bambaza ngo iyi ndirimbo wayanditse ute ibite byayo kugeza ubu numvaga ntaramenya agaciro kayo natangiye kumenya agaciro kayo imaze gusohoka muri 2000 aho abantu batangiye kumva ubuhamya nkumva nk'umwe ibintu byankozeho n'umuyisilamu wampamagaye antumiriwe mu rugo dusangire arambira ngo ngiye ntabwo ndi umukristo ariko iyi ndirimbo numviza n'ibyiringiro muri jye no mu banyarwanda undi muntu aravuga ngo iyi ndirimbo ngo mwaririmbye muri stade tuyisora twese muri stade amahoro ngo mwaririmbye muri stade ngo numva wagira ngo hari uduce turi gusa nubagira ngo ni nk'umuntu gufata uduce tw'umubiri wanjye atwegeranya yongera kumbumba nkongera nkaba umuntu ngenda mpura n'abantu benshi bampa ubuhamya none ntangira kumva ko yandirimbo irandenze nk'uko nticiye ngo nyandike mu bitekerezo byanjye nk'umuntu nk'umwanditsi ubundi njya nkandika indirimbo nk'uko nicye nkandika iyi ngiyi iheruka gusohoka nyine yaturaje ariko hari indirimbo utandika Imana izana tu ikakwinspira se niko indirimbo yaje niyo mpamvu iyo mbona iby'Imana ikora nuko Imana yagisohoza ibiri muri iyi ndirimbo mbona kwizerwa kwayo tumbona kandi ni indirimbo irenze umuntu ni indirimbo Imana yitangiye kandi ntiyayiha idini iha abanyarwanda muri rusange ivuze byinshi kuko niyo ndirimbo abantu bamenyeho niyo ndirimbo ya mbere nasohoye iyo ndirimbo ya mbere siyo ndirimbo ya mbere nanditse ariko niyo ndirimbo ya mbere nasohoye urumva rivuze byinshi ivuze breakthrough ivuze yatangiye yitwa Uwiteka araje urumva kwari kuvuga ngo hari ibyo Imana ije gukora mu gihugu cyacu noneho igihe izina rirakora ko ukuntu itangira irimba muri mbere Uwiteka ni titre abantu bitoroshye ko bayifata ku buryo benshi bahitaga muri mbere Uwiteka nyisubiyemo ejo bundi muri arena nibwo nahise nyita muri imbere Uwiteka donc yari suite yewe ni isotse ejo bundi duhurimo n'abahanzi benshi
yari sitwa kuvuga ngo uwiteka araje noneho natwe turaje gushima kuko uwiteka yaje akagira ibyo akora so ni suite logique y'iby'Imana hari by'Imana yakoze kandi natwe twaje gushima kiriyagiye gusohora indirimbo ntabwo byaje byoroshye wandikaga indirimbo ariko kwisohora ntabwo acinge twa dufite studio imwe niba nibuka neza hari muri Kigali ahantu bita kwa w'Imana yari diskete wagendwa gucuranga muri diskete kandi ukagenda ufite umwanya ushobora kuvuga ngo tanya album so nabyo amafaranga ntiyarahari donc rimwe ndibuka nigeze gucomeka microphone muri radio na gitari kugira ngo ncurange ndebe ko nasohora indirimbo nsohoreye muri radio kuri ako bonaga nta yindi nzira so nta bushobozi bwari buhari nta abantu babyumvaga cyane nyine modern music abantu bayumvaga cyane so ya n'ibyo mu bitaramo mu Bwongereza wahuriyemo na Mbonyi ni ibitaramo byagenze gute byanye kandi ku mushya mbere ko rutamiye mu Bwongereza ya ni gahunda y'umwongereza mu byukuri ari gahunda ya Women Foundation ariko ni gahunda ntari natumiwe na Apotre Mignone ahubwo abantu aba Women Foundation ishami ryo mu Bwongereza niryo ryaryantumiye so nyirayo tudakorana tukorana mbonye nyine kora ko nta bacuranzi twari dufite abo twari twizeye ko tutarukora ntibabonetse so turafashanya nyine twese tuyobora worship ndirimbo mwakoranye ariko nta mashusho ifite habaye niki nta cyabaye abantu nshobora kunda kubaza icyo kibazo ko nta kintu cyabaye kidasanzwe twarayikoze ariko ntitwatekereza amashusho ubu se biracyaharira bamaze kugezwaho n'ino ndirimbo cyangwa se n'irandirimbo muri biblioteka ni izihe mu buryo bufatika ni nyinshi numva navuze ngo niyo ya yashize hanze reka mbyite gutyo n'Imana yakoresheje mu kunshira hanze uzashake hari byinshi Imana yakoze ariko ego okay ikintu byagenze twavuze ko turi buhurire hamwe twese mbonye ari wategura cyane itaramo cyo muri Kenya noneho abanyakenya bari baje kumukoresha interview baratinda noneho igihe cyacu gukora clip kigera ataraza rero yahageze turangije abandi barangije dutatu mufata wenyine nta yindi mpamvu yabayeho so yaratwese twahuriye aho hantu hamwe ni nkuko n'ubundi byanabaye kurimba bose baraje muri studio bararirimba ariko ko yakoreye muri studio wanjye ngira studio recording studio hanyuma muri video bamwe ntibahari nka James Daniel ntibari bahari nabo bafatiye amashusho muri Amerika aho bari noneho turabihuza yego Imana ni kumbuza abantu igitaramo cya Rwanda Shimana ku cyumweru ni iki gishyashya kirimo ni iki uteganya gishyashya n'uburyohe pe tekereza abantu bose abantu bakunda bahuye bari kuri stage imwe ni ukuvuga ngo okay tujya tugira icyo kuvuga ngo ugiye kumva umuntu avuga ngo ngiye nkunda kumva kanaka nkurikira kanaka abo bantu hafi bose abantu bakunda bazaba bahuriye kuri stage imwe twese turaho tuje nk'umuntu umwe tugamije guhimbaza no kuramya umwe wese mu buryo bwe ariko nize n'ikintu cyiza pe sinzi ko nakibasobanura ko nawe utekereza icyo kintu abakunda umwe ntabwo bazagira akanya ko gusogongera kuri umwe n'ubundi umuntu azagira umwanya leading ariko abandi bamubacking ni ukuvuga ngo niba twese turi kumwe kuri stage ni ukuvuga ngo umwe leading ariko ya team yose mu backing ntabwo umwe azagira akanya ko kuririmba indirimbo ye n'ubundi ashobora kuririmba indirimbo ye ari indirimbo ye ariko ya team kamu backing tugiye kuri turaje mu yaje gute mu kuyandika bitagize twebwe se muri hamwe mu gitekerezo cyo kwirandirimbo muri kumwe turaje urumva hari icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo tuje gushima Imana noneho turavuga ngo turabwira tubwirana hagati yacu ko ninge bari bashisabye ko nyobora iki gikorwa technical team ndabwira mureke buri muntu yandike noneho duhurize hamwe ibitekerezo turebe ko twasohora indirimbo noneho mbonye bitinze biro biratinda kandi nari mfite urugendo ndavuga nshobora kugenda nta kintu kirakorwa mpita ndayandika nkora lyrics nyiramagambo nkora na melody noneho hakuba nyuma bagenzi noneho turayitangira dutangira tuyikorana na music
noneho ngiye nyuma abantu bagiye bagenzi banje kubaje kuri mbabake muri bo bagira input bashira mu nyine muri lyrics cyangwa muri melody yari ku idea yari kuvuga ngo noneho tuje gushima numvije mu ijambo rimwe nuba ngo turaje abo Imana yagiriye neza abo yakinyuruye ibigunire katwambika amashimwe donc tuba tuvuga ibyo Imana yakoze mu buryo cyangwa mu nyenda mu buryo buri poetique cyangwa mu buryo nyine uburyo bweruye buziguye cyangwa se donc mu buryo bwumvikana cyangwa se mu buryo bujimije ariko tuba tuvuga ijambo rimwe kuvuga ngo abo Imana yagiriye neza mu gihugu cyacu turaje tuje gushima yafashe igihe kinini kitari kinini cyane ariko nanone si gito nibaza ko yafashe byose hamwe n'amashusho bishobora kwifashe amezi arenga abiri buri muhanzi wese yahise abyumva cyangwa harimo n'abo mwagamije garabo oya numva iki kintu nta muntu utacyumva keretse sinzi gusa nta muntu utacyumva kubera ko impamvu ni uko twese turi umunyarwanda hari n'uwambwiye ati uretse no kuvuga ngo tuje nk'abanyarwanda umuntu aratekereje ku giti cye umuntu aratekereje ku giti cye yavuga ati gihe reka nshime kuko nanjye hari ibyo Imana ingejejeho so abo twabwiye bose ahantu tukaba babyitabiriye neza nta muntu watugoye chance yaragwaye ariko ni byiza chance icyo gihe chance yararwaye bagomba kuza mu kanya tubona twari turakora ku mibare tuvuga duti nidutinda biraza indirimbo ntizasohoka vuba tuvuga reka turi abari available so rero bendi agomba kuzana chance ku chance ararwara so atakora ben wenyine ntabwo muri guteganya ngo kugenda mukora mobilisation kujya mu matorero cyangwa sandi ariho hose hari abantu benshi uburyo muri gukora bukangurambaga mu kuzana ibitaramo mukuza ubu ngubu urebye iminsi yagiye abuki imbaraga tukuzushya mu gutegura mu kwitegura ariko hanyuma mu ma eglise ahubwo abashumba ni bagenda basansibiriza murakoze cyane muririmbira uwiteka indirimbo nshya kukwaje gukori bitangaza mu gihugu cyacu ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera abizanishije agakiza ku Rwanda ibindi ni kuri stade